kandi numvaga mfite agashema ko kuba nagira amapete ku ntugu zanjye ndetse ngifuza no kujya nambara ikabutura ngiye ndi umusirikare wambaye ikabutura sinumvaga nshaka no kwambara n'ipataro kubera iki ikabutura kuko ikabutura nkibwira ko mu kibi habonekamo n'icyiza nubwo byagize icyo binkomeretsaho mu buzima bwanjye ariko bifite n'icyo byanyubatseho ikindi ko byumvise tumaze kwinjira mu mwanya w'umutumirwa w'umunsi mu kiganiro amahumbezi nge nitwa Epaphrodite Ndungutse uyu munsi umutumirwa wacu ni Pasteur Byiringiro Hesron Rukundo akaba ari umuyobozi w'itorero ry'Abadivantiste b'umunsi wa karindwi mu Rwanda ubwo n'umugabo wavutse mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo ine n'umunani avukira muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo Pasteur tubahaye ikaze muri iki kiganiro murakoze ubu rero uri umuyobozi w'itorero ry'Abadivantiste b'umunsi wa karindwi mu Rwanda nk'uko nari mbivuze n'umwanya umaze w'imyaka cumi n'itatu yose mu by'ukuri ibiho bigeze hute ntabwo kuyobora ari urwego uburimo ahubwo kuyobora nibyo ugira abantu inama ushobora kuba udafite umwanya runaka ariko kandi ukaba uyobora kuko kuyobora ni gutanga inama no gutanga icyerekezo no gufasha abazaza hanyuma kugira icyo bageraho kandi gishimishije cyanagira akamaro abandi bantu igituma mbivuga nicyo nuko nayoboye ubwa mbere nigisha amashuri abanza nza kufati umwanya wo kuyobora noneho nyobora n'abarimu bigisha amashuri abanza ibyo twita mu cyongereza headmaster nza hanyuma guhindura kariyeri yanjye cyangwa se umwuga wanjye w'ibyerekeye gucunga umutungo nanone aho nari maze kurangiriza amashuri yanjye muri Zimbabwe namaze imyaka ine niga amashuri y'icunga mutungo ngaruka mu Rwanda ndabikora ariko ntibyatinze mu gihe gitoya itoro ryantumye kujya gukora muri Ghana nari nkiri umusore wumva ushaka kugira ngo njye kureba no hanze cyane cyane nifuza kugira ngo ndebe nk'igihugu cyayobowe na perezida witwaga Nkuruma ngo menye n'icyo gihugu cye nagize amahirwe yo kumara y'imyaka itanu nshunga cyangwa se nsuzuma ibitabo byo navuga ko auditeur w'itoro ry'Abadivantisi mu bihugu byose byo muri West Africa icyo gihe rero numvaga ndi umuyobozi kuko nicyo cyatumye mbabwira nicyo igihe cyarageze noneho nshakungura imirimo yanjye nyikore mfite ubushobozi nanone bwunguye ubwenge niho nashakaga uburyo najya muri Amerika njya muri Amerika ndabyiga ndangiza icyiciro cya kabiri cyo gucunga umutungo ariko ntabwo nahise ngaruka kuko icyo gihe igihugu cyacu cyari gifite ibibazo kandi nkabona yuko kuza abari ukwiyahura ubwo rero byabaye ngombwa ngo nshake n'ibindi nakwiga kugira ngo mbashe kubona homba negamye nize ibyerekeye ivugabutumwa cyangwa se iyobokamana ku cyiciro cya mbere nogara gutangira mu cyiciro cya mbere njya mu cyiciro cya kabiri ndangiza icyiciro cya gatatu igihe narangizaga rero niho nabashije nanone kugaruka mu Rwanda nza nje gukorera igihugu cyacu nza mbona yuko igihe gikwiriye noneho yuko nagaruka mu by'ukuri naje nsubira muri ka kazi nari menyereye ko gucunga umutungo w'itorero hano mu Rwanda ku rwego rw'igihugu nungirije mbikora imyaka ibiri muri ya myaka ibiri nyirangije byabaye ngombwa ngo nanone ubuyobozi bw'itorero buntorere kuyobora itorero mu Rwanda imyaka cumi n'itatu nyiyobora kugeza ubu ngubu ndashaka kugira ngo nsobanurire bamwe igihe mvuga ngo navukiye muri Congo bamwe bashobora kuvuga bati ni umukongomani mu by'ukuri muri mirongo ine na kabiri itorero ry'Abadivantisi kuko ryari maze kugira abantu bemeye itorero ry'Abadivantisi byabaye ngombwa ngo bamwe boherezwe muri Congo umukambwe wanjye rero
yoherejwe muri Kongo n'itorero muri 42 twese nabakuru banje tuvukira ariko ngiye mvuka twegereje gutaha kuko imyaka 10 umukambwe wanjye yakoze muri Kongo byabaye ngombwa ngo agaruke kugira ngo twongere kugira umuco wa Kinyarwanda kuko ntiyifuzaga na none kugira ngo abana be bakomeze gukurira muri Kongo bazate umuco wa Kinyarwanda ubwo rero twahise tugaruka tuba mu Rwanda guhera muri 51 kuva icyo gihe kugeza n'ubu ngubu n'ubwo ababyeyi batakiriho wavuze ko muri Amerika ujya kwiga ibijyanye na teolojiya wabikoze ugira ngo ubone nkaho uburi kuvuga ngo kwiga teolojiya bikaza no kurangira wayo umupasiteri nkeka ari nk'ibintu byakugwirira ntabwo ari ibintu wari ufite nk'inzozi zawe ukiri muto ibyo uvuga ni ukuri burya gutoranywa ntabwo umuntu yitoranya ahubwo ni Imana itoranya umuntu ushobora no kuba atari byo bintu wumvaga wakora ariko Imana yireba mu bitekerezo by'umuntu ikagutoraniza icyatumaga niga ibyerekeye gucunga umutungo nuko niho nabonaga kuko ntari mfite igihugu niho nabonaga yuko nshobora kubona imibereho ntajya gukorera wari wese nk'isosiyete atari no mu Rwanda no hanze urumva impamvu yatumaga niga n'ibyo ngibyo ye nabyo narabikundaga byo kucunga umutungo ariko kandi kuba nanone muri Amerika nk'abatabizi ntabwo ushobora kuba muri icyo gihugu udafite icyo uri gukorayo iyo uri umunyamahanga ugomba kuba ufite ikikubeshejeyo ubwo rero njyewe sinagombaga kujya kwaka akazi kuko se nimfite impapuro zigaragaza yuko ndi umukozi nkwiriye kubihabwa ahubwo nagombaga gutanga urwitwazo yuko ndi kwiga ndiga noneho niga ubwo Imana ibishaka yuko nakomeza amashuri yanjye integaniriza icyo nshobora wenda kuzakora cyazagira kamaro itorero ryanjye cyazagira kamaro igihugu cyanjye cyazagira kamaro ndetse nabombana nabo ndabisubiramo ko ibyo umuntu yibwira si byo Imana yibwira akenshi dufite benshi bagiye batoranywa nko mu gitabo cy'Imana kwizera iby'Imana hari igitekerezo cy'umugaragu w'Imana witwa Yona igihe Imana yamutumaga yumvaga atafite umwe ubushake ariko Imana yakomeje kumukurikirana bigeze igihe imwemeza icyo ashaka kumukoresha hari ubwo rero uhitamwe ibintu wibwira ko ibyo byakugira kamaro ariko Imana yaguhitiyemo nibwira ko ibyo by'ingenzi Imana rero yampitiyemo kugira ngo nkore mu byerekeye iby'iyobokamana ariko nabyo binaramfasha kuko iyo ubiyobora byose bihurije hamwe bituma ugira ibitekerezo by'ibintu byatuma ugera kuri byinshi birenze kuri wa wundi wafashe ikintu kimwe iyo uri umuyobozi ariko ukaba udashobora kumenya nuko umutungo ucungwa ntushobora gutanga inama ntushobora gutanga icyerekezo ibyo byose rero nje navuga ko byangiriye akamaro kuko mu miyoborere yanjye numva harimo za vore nyinshi kandi mu byerekeye ubwo bumenyi bw'ibyo nakoze mbere bifite icyo byatanze cyangwa byunganiye mu miyoborere yanjye kwambitekereza ntyo kuba uyu munsi uri umuyobozi w'Abadivantiste w'umunsi wa 7 mu Rwanda uri umupasiteri birumvikana bifite ikihe gisobanuro kuri wowe birimo inshingano ikomeye hariho abarwanira cyangwa bifuza kugira ngo babe abayobozi ariko iyo uri umuyobozi ukaba udakora iby'ubuyobozi birutwa nuko utaremeye iyo nshingano iyo nshingano iyo uyemeye rero ukwiriye kuyikora
ku rwego rwo hejuru mu bushobozi bwawe. Tugira icyo wisigariza. Tuzagira igihe wicuza mu gihe utakiyobora ngo yaba narakoze iki ngiki. Uko njye niko mbyumva. Kumva kuba ndi umuyobozi mfite inshingano ijyanye n'iryo zina ry'ubuyobozi. Hariho abadasobanukirwa n'ubuyobozi icyo ari cyo. Uri kuyobora iki? Ushaka kuza kuki? Abo bantu uyobora ni bande? Urashaka ko berekeza hehe? Ibyo rero mbibonamo ko ari inshingano ikomeye, kandi utayujuje wayigayirwa akaba ariko gutsindwa kwako mu mibereho yawe. Ikindi k'umuyobozi, nk'uko nigeze kubivuga, uyobora mu rugo rwawe. Iyo wiyoboye mu rugo rwawe, wifuza yuko abana bagera ku rwego rwo hejuru. Wifuza yuko abana usize bazagenda bakuranga n'igihe waba utakiriho. Iyo bigeze muri komunote ubana nayo, ushobora kuba umuyobozi nubwo waba bataragutoye bitewe n'imibereho yawe. Iyo noneho bagutoye bakaguha inshingano zo kubora nk'itorero nk'iri ku rwego rw'igihugu, ukwiriye kwibaza icyo maze muri ziriya nshingano ni ikihe. Ndebwa n'abantu bangana iki? Abo nyobora mfite aho mberekeza? Muri iyo periode mbayobora hari icyo bazahindukaho? Iyo rero ufite inshingano nk'iyo ngiyo, ibitoroshye. Ariko kandi ku nyungu njyewe yanjye, rero inyungu mbona ni uko mbibonamo ko ari privilege cyangwa ari amahirwe. Iyo uhawe amahirwe rero yo kuyobora, tukwiriye kuyapfusha ubusa. Ahubwo ayo mahirwe ukwiriye kuyakoresha no mu gihe waba utakiriho, ukaba waragize icyo umarira abo wigeze uyobora. Reka tugaruke ku buzima bwawe muri rusange. Kuva muvutse kugeza uyu munsi, umuntu aba yaranyuze muri byinshi. Umva, kuva muri 48 muvuka kugeza uyu munsi, imyaka myinshi, byinshi mwagiye munyuramo. Iyo usubije amaso inyuma ukabitekerezaho, ni nk'ibihe bintu bitatu wumva byaranze ubuzima bwawe, byamarutse ubuzima bwawe, utajya wibagirwa? Ibyo ntajya nibagirwa nuko mu mikurire yanjye yose, ntabwo mu buzima bwanjye nifuzaga kuba bwarabaye butyo. Hari byinshi mba narakoze nkiri mutoya, ariko bitewe nuko nta mahoro ababyeyi banjye bigeze bagira, ibyo ngibyo byagiye binyafekita ku buzima bwanjye. Igihe ubona ababyeyi bawe nta jambo bafite, burya ku mwana biramwangiriza. Igihe ubona umubyeyi wawe nta jambo afite muri sosiyete, kandi nawe ari umunyarwanda, byagiye birakwangiriza cyane. Igihe ubu utashobora kuba ufite privilege cyangwa se amahirwe nk'ay'abandi, birakwangiriza cyane. Icyo mu buzima bwanjye ni kimwe numva kitampaye amahoro, kuko hariho byinshi nifuzaga kuba nagombaga kugeraho hakiri kare ngifite n'imbaraga. Ndetse bo ikindi kinajyanye n'icyo nuko kwiga kwanjye, ntabwo iyo umwana adafite ababyeyi bashobora kumurihira mu buryo bukwiriye, nibura afashwa n'igihugu cye. Kwiga kwanjye kwaranduhije mu buryo nishakagamo imbaraga zituma naho nagiye niga ntafashijwe n'itorero, ntafashijwe n'umubyeyi, ahubwo bitewe n'ibyo nabashije gukora. Ubwo wakoraga ibiki byatuma ubasha kwiga? Nakoze ibyerekeye ubucuruzi. Ubucuruzi kubwo kugurisha imbaho kugira ngo mbone amafaranga azatuma njya mu ishuri. Ubwo wari mu kiciro? Nari
nari umwarimu wigisha muri ekore primaire kugira ngo nzajye kwiga kaminuza. Ibyo nanone ndabivugira kugira ngo abana banteze amatwi cyangwa urubyiruko runtege amatwi rumenye yuko umuntu ashobora kwirwanaho akazagira ikintu ageraho. Kuko data yaratunze akaba yarafite inka nubwo zitari nyinshi, ariko naguraga ibimasa bikiri bitoya bigakura, byamara gukura nkabigurisha kungukamo amafaranga akubye kabiri yayo nagize. Kagenda rero mbona amafaranga, ayo mafaranga niyo yamfashije kugira ngo ngende njye mu ishuri. Ariko ubwo byantwagiye kirekire cyo ntagombaga gutwara ngo ndangize amashuri yanjye ntangire n'ubuzima bwanjye. Ibyo rero byaramaritse, ariko nubwo byamaritse cyangwa se bigatuma komeza kubitekereza, ariko ariho naho byanyubatse. Kuko ubu iyo ndebye urwo rugendo mba naranyuzemo rufite uko rwanyubatse, ku buryo ndashobora gucika intege ku kintu icyo ari cyo cyose. Nkibwira ko mu kibi habonekamo n'icyiza. Nubwo byagize icyo binkomeretsaho mu buzima bwanjye, ariko bifite n'icyo byanyubatseho. Ikindi numva ntekereza, ntashobora kwibagirwa ahangaha, nuko nabuze ababyeyi ndi mu mahanga mu gihe cya genocide yakorewe abatutsi. Mbura ababyeyi ntari kumwe nabo, ariko nabwo icyiza ni uko narokotse, kuko iyo mpaba mba narajyanye nabo. Icyo nacyo mu buzima bwanjye kiramarika. Ariko nanone mu cyiza kiriho ni uko mu nshingano mfite zituma nkwiriye gutanga mesaje numva mfite imbaraga, kuko iyo mpuza abantu nimubabarirane, nimugire urukundo, akaba ari njye biturutsemo, ngira ngo uwanyumva akamenya ibyo umuntu aba yaranyuzemo ari ubivuga, ngira ngo iyo mesaje igera ku muntu ikanakirwa vuba cyane. Nuko nguko mitekereza. Reka tugaruke ku buzima bwawe muri rusange, kuva muvutse kugeza uyu munsi. Umuntu aba yaranyuze muri byinshi, umva kuva muri 48 muvuka kugeza uyu munsi, imyaka myinshi byinshi mwagiye munyuramo. Yusubije amaso inyuma ukabitekerezaho, ni nk'ibihe bintu bitatu wumva byaranze ubuzima bwawe, byamarutse ubuzima bwawe utajya wibagirwa? Ibyo ntajya nibagirwa nuko mu mikurire yanjye yose, ntabwo mu buzima bwanjye nifuzaga kuba bwarabaye butya. Hari byinshi mba narakoze nkiri mutoya, ariko bitewe nuko nta mahoro ababyeyi banjye bigeze bagira, ibyo ngibyo byagiye binyafekta ku buzima bwanjye. Igihe ubona ababyeyi bawe nta jambo bafite, burya ku mwana biramwangiriza. Igihe ubona umubyeyi wawe nta jambo afite muri sosiyete kandi nawe ari umunyarwanda, byagiye birakwangiriza cyane. Igihe ubu utashobora kuba ufite privilege cyangwa se amahirwe nk'ay'abandi, birakwangiriza cyane. Icyo mu buzima bwanjye ni kimwe numva kitampaye amahoro, kuko hariho byinshi nifuzaga kuba nagombaga kugeraho hakiri kare ngifite n'imbaraga. Ndetse bo ikindi kinajyanye n'icyo nuko kwiga kwanjye, ntabwo iyo umwana adafite ababyeyi bashobora kumurihira mu buryo bukwiriye, nibura afashwa n'igihugu cye. Kwiga kwanjye kwaranduhije mu buryo
nishakagamo imbaraga zituma naho nagiye niga ntafashijwe n'itorero, ntafashijwe n'umubyeyi, ahubwo bitewe nibyo nabashije gukora. Ubwo wakoraga ibiki byatuma gubasha kwiga? Nakoze ibyerekeye ubucuruzi. Ubucuruzi kubwo kugurisha imbaho kugira ngo mbone amafaranga azatuma njya mu ishuri. Ubwo wari mu kihe cyiciro? Nari umwarimu wigisha muri ekore primaire kugira ngo nzajye kwiga kaminuza. Ibyo nanone ndabivugira kugira ngo abana banteze amatwi cyangwa urubyiruko runtege amatwi rumenye yuko umuntu ashobora kwirwanaho akazagira ikintu ageraho. Kuko data yaratunze akaba yarafite inka nubwo zitari nyinshi, ariko naguraga ibimasa bikiri bitoya bigakura, byamara gukura kabigurisha kungukamo amafaranga akubye kabiri yayo nagize. Kagenda rero mbona amafaranga, ayo mafaranga niyo yamfashije kugira ngo ngende njye mu ishuri. Ariko ubwo byantwaye igihe kirekire cyo ntagombaga gutwara ngo ndangize amashuri yanjye, ntangire n'ubuzima bwanjye. Ibyo rero byaramaritse. Ariko nubwo byamaritse cyangwa se bigatuma komeza kubitekereza, ariko ariho naho byanyubatse. Kuko ubu iyo ndebye urwo rugendo mba naranyuzemo rufite uko rwanyubatse, ku buryo ndashobora gucika intege ku kintu icyo ari cyo cyose. Nkibwira ko mu kibi habonekamo n'icyiza. Nubwo byagize icyo binkomeretsaho mu buzima bwanjye, ariko bifite n'icyo byanyubatseho. Ikindi numva ntekereza ndashobora kwibagirwa ahangaha nuko nabuze ababyeyi ndi mu mahanga. Mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi mbura ababyeyi ntari kumwe nabo. Ariko nabwo icyiza ni uko narokotse, kuko iyo mpaba mba narajyanye nabo. Icyo nacyo mu buzima bwanjye kiramarika. Ariko nanone mu cyiza kiriho ni uko mu nshingano mfite zituma nkwiriye gutanga mesaje numva mfite imbaraga, kuko iyo mpuza abantu nimubabarirane, nimugire urukundo, akaba ari njye biturutsemo, ngira ngo uwanyumva akamenya ibyo umuntu aba yaranyuzemo ari ubivuga, ngira ngo iyo mesaje igera ku muntu ikanakirwa vuba cyane. Nuko nguko mbitekereza hanyirwa butumwa. Ese pasite ikibazo cy'amatsiko, ubundi uguru mu rubyiruko kiri umusore rwose wari umusore umeze ute mu byo wibuka? Nari umusore wifuzaga kuba umusirikare. Numvaga rwose mfite imbaraga zo kugira ngo mbe umusirikare, kandi numvaga mfite agashema ko kuba nagira amapete ku ntugu zanjye, ndetse nkifuza no kujya nambara ikabutura ngiye ndi umusirikare wambaye ikabutura. Sinumvaga nshaka no kwambara n'ipataro. Kubera iki ikabutura? Kuko ikabutura nabonaga ababirigi bamwe kera bambaye amakabutura, umuntu burya akururwa n'ikintu yabonye. Kumva abantu bakwiriye kubona fiziko yanjye uko nteye nambaye, ariko sinabashije kubigeraho. Nicyo ni muri bimwe byanambabaje kugeza n'ubu ngubu. Ariko numvaga nagira agashema ndi umusirikare, atari uko nshaka guhutaza umuntu uwo ari we wese, ahubwo numva ko ari wo mwuga numva mfite. Kandi kumva ari wo mwuga ufite imbaraga niwo nakundaga cyane.
nibyo nibuka kandi navukijwe ariko Imana yampaye kugira ngo mbe umusirikare w'itorero. Ikindi kiri umusore nyumvaga hanyuma nkwiriye gucuruza koko kandi narabikoze naracuruje kugeza igihe ngura imodoka nshya muri 78. Ndi umusore, nicyo gituma nabwira abasore banyumva ko ntacyo icyo umuntu ashaka cyose ashobora kukigeraho iyo gishatse, ufite umutima uri hamwe, ukaba ufite intumbero yo kugera kuri icyo kintu, ibyo navuga ukaba uri committed, ufite focus, ufite sense ya ownership, ibyo byose ntacyakubuza kugira ikintu ugeraho. Ndashaka kukubwira ko icyo nifuje bimwe nagiye mbona mbigeraho. Kuko kutikomereje ubucuruzi ko numva byaraguhaga amafaranga kugeza aho gusa imodoka muri 70 na nigeze icuruza yakoraga mu majyaruguru kajya mu majyepfo aho ngaho ekera ariko maze imyaka 4 nyifite numvise ntacyo bimariye, kuko numvaga ndi gucuruza ariko ndafite ubumenyi ndetse ngatekereza nti ariko iyi modoka ihirimye ubu byanjye byabirangiye. Nicyo cyatumye nanayigurisha mperaho kugira ngo njye kwiga ariko ntekereza ko n'uwashaka ubucuruzi yabushaka yarangije n'amashuri, nibyo biba bifite akamaro. Simvuga ngo ubucuruzi utarize ntiyabukora, yabukora ariko ushaka kwiteganiriza no mu bihe byaba bibi akwiriye nibura kugira strategy igomba kuvuga ati ikindi kugikora ariko mfite indi option. Murakoze cyane. Murakoze namwe. Arakoze cyane umutumirwa wacu. Nk'uko mwabyumvise twaganiraga na Pasteur Byiringiro Hesron Rukundo, akaba ari umuyobozi w'itorero ry'Abadivantiste w'umunsi wa 7 hano mu Rwanda. Naha dusoreje, nizere ko hari byinshi mukuye mu kiganiro tugiranye nawe. Njye narepa ndungutse.